gusohora ibiri mutima wawe bimubwira. Let me pray for this ring. Kansengera zino mpeta. Mwami turagushimye kubw'ubuntu bwawe. We thank you God for your grace. Turagushimye kubw'imbabazi zawe. Thank you for your mercy. Tugushimiye kuri mwiza kandi imbabazi zawe zihora iteka ryose. Thank you that your beauty and your grace is always. Izi ni impeta zakozwe n'abana b'abantu. These are the rings made by people. Ariko si urukundo ahubwo ni ikimenyetso cy'urukundo. It is not love but it is a sign of love. Turasenze mu izina rya Yesu. We pray in the name of Jesus. Ubwo bagiye kuzambikana. As they are going to put them in their Muko fingers. zitagira itangiriro n'iherezo. As they don't have a start and the end. Ariko urukundo rwabo rutagira itangiriro May their n'iherezo. love don't have a start and the Mu izina rya end. Yesu In the name of Jesus Christ. tuzihesheje umugisha. We bless them. Mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. So, Idriss, feel free, speak your heart. This is your day, no limitation. Please. Idriss wisanzure uno munsi wawe ubwikiri ku mutima. Speak something. Gira icyo uvuze. It's your time. Wow. Today I give you my heart. Vestine uyu munsi mwa mutima To wanjye. walk by your side forever, to love you, Niyemeje cherish gukunda, you, and to support you, kugushigikira, and to support you in everything in life throughout us. I love you. Mamnonga fu. Reka tumukomere amashyi menshi. Wow. Reka tubakomere amashyi menshi quand même. Let's give them a round of applause. Okay, tugiye kumva noneho Vestine. I'm going to listen to Vestine. Vestine, wisanzure. My love, I'm your wife, and I'm so happy you are my gift from God. I will love you forever with all my heart. Thank you for loving me. I say yes to you today and always. Oh, wow. Reka mubwira kandi amwambika impeta kibazo. Ibi bintu twabikomeye amashyi murabona atari byiza. Can you give a round of applause to this beautiful thing? Reka twongere tubikomere amashyi ababyeyi bavuza impundu. Let me hear the shout of joy from the parents. Yes. So now agiye gutwikurura umugeni we. He's going to unveil his bride. So agiye gutwikurura umugeni we. He's going to unveil his Abanza bride. namurebe neza quand So même. that he look at him. Reka abitangira bikore. Please go ahead, Idriss. Wow, wow. Ako mwakomye amashyi mba nashara ufite koko. Give them a round of applause. You cannot jealous. Idriss, you can hug her, please. Hug. A wonderful one. Oh. Ibi bintu ni byiza cyane rwose. It's so beautiful. Yego rwose. Haleluya, ongera uyitere ndayiguhaye rwose. Wow. Yes, glory be to Jesus. Now, before tubasengera, Before we pray for them, reka dukore ino declaration. let's make this declaration. Ngewe Pastor Mugisha Jackson, Me, Pastor Mugisha Jackson, kubw'ububasha mpabwa n'ijambo ry'Imana, by the authority I'm given by the word of God, kandi nkabihabwa no kurambikwa ibiganza by'ababyeyi, and by the hand that was laid to me by the parent, natuye ku mugaragaro I command today, imbere y'abantu, before people, imbere y'Imana, before God, ko Idriss that Idriss abaye umugabo wa Vestine, is now a husband to ndetse Vestine, Vestine abaye umudamu wa Idrissa. and Vestine is the wife of Idriss. Iki
uje ntihakagira umuntu utandukanye. Whatever God has united, may no one reunite it. Amen. Reka Amen. dukomere Imana amashyi menshi. Reka umuha uhobere please. Hug her please, and you may kiss your bride now. You may kiss your bride. Come on, Idriss. You may. Okay, it's okay. So reka nsabe abashumba bari hano, ababyeyi bari hano. Let me ask the pastor and the parents are here to come in front. You guys, you are going to kneel down. Ugiye gufukama hasi. Yes. Reka mubagote gutya, reka nsabe ababyeyi ku mpande zombi. Let me ask the parent from both sides. Ababyeyi ba Vestine mu mubiri, yes, mu mubiri. The Papa and mama. The biological father of Vestine. Ababyeyi ku ruhande rwa Idriss. The biological father of Idriss. Reka mbasabe mwese mutera intambwe. Let me ask them to come forward. Reka mubajye inyuma, mama. Nyuma. Ahane tujye kuri side. Yes, tujye kubasengera. Reka mbasabe twese duhagurutse twubahe Imana. Let me ask you all to stand up as you respect God. Uyu ni umwanya udasanzwe. This is a very precious moment. Reka nsabe ababyeyi, inshuti, buri muntu wese uri hano yubahe. Ask the parents and the friend to stand up. Buri wese yubahe uyu mwanya ahaguruke. May you stand up. Tugiye kubasengera. We're going to pray for them. Uyu munsi Today, bagiye gutangira urugendo rw'urugo rwabo. they're going to start a new journey of their marriage. Ijambo wabaturaho ry'umugisha. A word that you can declare to them. Ijambo wavuga ku buzima bwabo. The word that you can declare to their rifite life imbaraga mu isi y'umwuka. is very powerful in a spiritual word. Ndaza kubasaba abashumba n'ababyeyi murabafata ku bitugu. I will ask the parents Abandi murambura ibiganza and tuberekezeho. others to lay your hands Ubasabire umugisha w'ubutunzi. and ask for the blessing of Ubasabire riches, umugisha w'abana bahungu the n'abakobwa. blessing of kids, boys and Ubasabire girls. kubana amahoro. Pray for them to live together in harmony. Ijambo ryawe mu isi y'umwuka riracountinga, Your rirakomeye word cyane. in spiritual word is very Uyu important. ni umwanya ukomeye wa gihanuzi. This is a very important time. Ijambo wavuga Any ryagira word you umumaro can kuri aba bana declare, bacu. it can be very useful to Niyo our mpamvu uyu children. mwanya tuwubaha, That's why we respect very much this tugahamagara ababyeyi moment mu mubiri, and ask the biological tugahamagara parents abashumba. and call Namwe the mwese pastors mwitabiriye umuhango and- kugira mu blessing ubwoko and bw'Imana. you all who have come in this ceremony. Reka tubikore tubikunze Let's do it as we love it kandi turi mu mwuka. and in the spirit. Ndaza gusaba abaririmbyi please mube mukina piano ndetse n'akaririmbo gatuje tubasengera. Let me ask singers to sing. Reka nsabe buri wese arambura ibiganza Let me hano. ask everyone to lay their hands on them. Let's pray for them. Mana mu izina rya Yesu Kristo, Father Lord, in the name of Jesus, uwera wa Isirayeli, tuzamuye ibiganza the byacu, whole of tuzamuye Israel, amajwi we yacu raise our tugushima. hands. We thank you. Dusengera Idriss ndetse na We Vestine. are blessing Idriss and Mana mu Vestine. izina rya Yesu tubahesheje In the name umugisha. of Jesus, we are blessing Uyu them. munsi ni umunsi twari dutegereje. Today we have been waiting for Uyu it. ni umunsi usobanuye byinshi ku This is a buzima day that bwabo. is meaningful in their Mu lives. izina rya Yesu Kristo, In the name Mana of Jesus Christ, twatuye umugisha wo kurama, bless them. twatuye umugisha wo kubyara abahungu We bless n'abakobwa, them with the blessing of twatuye umugisha wo kubana neza, We bless them with twatuye umugisha wo gutunga. We declare Mu riches izina rya Yesu in the Kristo, name of Jesus. nta mwuka n'umwe uzabagiraho There imbaraga, is no spirit that will nta be myuka mibi effective in them. izabagiraho There imbaraga. is no spirit that will be Turasenze effective in them. twatura umugisha We w'Imana, declare blessings from imbaraga us. z'Imana zibe ku buzima bwabo, God be on them. ubuntu bw'Imana bube ku buzima Grace of bwabo. God be on them. Mu izina rya Yesu In the Kristo, name of Jesus Christ. ndasenze kubw'ubuntu bwawe Mwami, Pray in your ubarinde Father. kandi ubakire neza. Protect them and do good to Amaraso ya them. Yesu Kristo The abagote, blood of Jesus Christ cover imbabazi them. za n'urukundo rwawe Your blessing rubabeho. love be with Mu them. izina rya Yesu In the Kristo, name of Jesus. nta kibazo abahiga Blessing kizabashobora. that will have them. Ndahamagara umugisha w'amajyepfo I amajyaruguru, call the blessing from the east, iburasirazuba, west, iburengerazuba. north and Reka uwo south. mugisha ube ku buzima May bwabo. that blessing be on them. Imbuto zo mu nda yawe reka uzihabwe umugisha. May their Mu izina rya offspring be Yesu blessed Kristo, in the name Mwami. of Jesus.
urakoze mwami Thank you, Lord. tubasabiye umugisha w'amajya n'amaza We bless them. ntacyo bazakena mu izina rya Yesu will lack nothing. iki gihugu bazagitungiramo They will be amahanga rich in this bazayatungiramo They'll be rich in bazabyara this abahungu world. n'abakobwa They will have boys and nta girls. kibi kizasohora ku buzima There's bwabo nothing but that nta will happen myuka in mibi their life. izasohora ku buzima There's no bwabo evil spirit that will come nta in their life. by'abarozi nta by'abapfumu bizasohora ku There's buzima no bwabo witches that will come in buri their bitero life. byose by'abanzi turabyanze mu izina All rya evil Yesu spirit will reka deny them in the bambirwe name of izindi Jesus. mbaraga Let they have new reka power. barabagirane mu izina rya Let Yesu they shine the name of amahanga Jesus. azabona umucyo wabo The nations see their abenshi light. bazatabarwe ku Let the bwabo people be set for reka them. mwami bahinduke umucyo Let them w'amahanga become the light of the reka nation. itara ryabo ryake mu izina Let rya their Yesu light shine. inyenyeri yabo yongere May yake their stars mu shine izina brighter. rya Yesu In Kristo the name of Jesus urugo Christ. rwanyu turugotesheje amaraso ya Protect Kristo your house with the blood of Jesus nta Christ. ntwaro yacuriwe ku barwanyi izagira No ikibatwara weapon formed against you shall mu prosper. izina rya Yesu In the Kristo name of Jesus dusabye Christ. amahoro adashira We ask for peace. dusabye ubutunzi budashira Ask for everlasting dusabye riches. kumvikana bidashira Ask the very good dusabye understanding. kubyara abahungu n'abakobwa Ask for having mu kids. izina rya Yesu In Kristo the name of Jesus umugisha Christ. w'Imana ubabeho May the blessing of God urukundo be rw'Imana upon them. rubagote May your love be abashumba upon them. twatuye umugisha We declare blessing. ababyeyi twatuye umugisha And declare blessing ntacyo on them. muzifuza ngo mukibure We lack nothing. ntacyo muzakenera ngo mukibure We lack nothing. Imana izahora iprovidinga ku God will buzima always bwanyu provide in your life. muzabere umugisha May amahanga you be a blessing to nations. abababaye bazavome ku Those iriba who are crying ryanyu will have on your abacitse river. intege ze bazasubizwa Those who are n'intege weak ku iriba will be ryanyu strong because of you. mugende muba umugisha mu Go mahanga and be a mugende muba blessing in the umugisha mu nation. batizera Go and be a blessing to mugende muba those who are umugisha mu broken. bizera Don't be a blessing. amahanga bahamagare mu izina rya Yesu May the nation call upon duhesheje you. umugisha imbuto zizava mu nda Bless the yanyu offspring. mu izina rya Yesu amaraso ya Yesu urugo rwanyu Covered with the blood of Jesus ingo Christ. zifite Your ibibazo house. zizatabarwa biciye muri mwebwe Our marriage that have problem be set mugende because of mukora you. umurimo w'Imana Go and minister. mugende mubahisha Imana Go and mu respect izina God. rya Yesu In the Kristo name of Jesus tubisenze Christ. tubyizeye Pray as we amen amen Amen, amen amen. reka dukomere Yesu amashyi menshi round of applause to Christ babyeyi Jesus. bashumba murakoze cyane We thank you, pastors and mushaka parents. kubahobera mukabafelicita You can God congratulate bless you reka them. abandi twongere tubakomere amashyi menshi Others, let's give them a round of applause. yes God bless you babyeyi murakoze Thank you, parents. murakoze gushyigikira abana bacu Thank you for supporting our children. reka please you can follow me Please, munkurikire. ngiye mu gitabo cya church Come and sign in our church book. even patron you can come please Okay, now show it. patron please Singifite guhangayika
ya mariage We've given certificate. Iyi ni certificate ya mariage tubashyikiriza this is the marriage certificate that we give them kugira ngo aho bayikenera hose bazayitange, so that wherever they will need it ko they bahawe can give umugisha it mu itorero. because they were blessed in the God bless. church. Reka basabe twese duhaguruke. Let me ask you all to stand up. Katwakire pastor aze adusengere dusoza. Let's welcome the pastor to come and pray as we end. Imana ibahe umugisha. May God bless you. God bless you.